bakwiye mbere yuko bakundana bakwiye kubwizanya ukuri. Bahisha ukuri, abantu bahisanya ukuri. Uri kujya gusanga ukujya gutereta umukobwa kubera ko we afite inyungu yumva yikenereye urugo, agahisha ko ari umufiyemeri. Satani yabigiye rero bakawurwaho Satani ntibasenge, cyangwa se umwe muri bo akajya mu mbaraga nkeya, ntagize ujya Imana itumye barabikora. Ahubwo ikibazo kiri mu rusengero si uko umugabo ari mubi. Bashimira buryo ki mwabanye natwe mu minsi ishize, mwagiye mubana natwe muduha inkunga y'ibitekerezo muri komenti, mwakanze share, mwakoze subscribe, rwose ibyo twabasabye mwarabikoze. Imana ibahe umugisha. Mu bantu tubanye neza rero turabashimiye, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Ariko muri komenti hari ibintu mwagiye mudusaba, twavuze kuri divorce, turavuga se uruhare abantu babifitemo ni uruhe? Se abagore nibo bananiye abagabo, abagabo nibo bananiye abagore? Ese sosiyete tubamo cyangwa amatorero dusengeramo abifitemo intege nkeya? Hari abantu baba barigishije batarashyizemo imbaraga mu kwigisha urubyiruko, cyangwa se bigisha urubyiruko rukanga kumva, ariko divorce iri kuvuza ubuhuha. Mwadusabye rero ko tuzongera tukakivugaho. Azamarejwe. Hari uwanditse muri komenti aravuga ngo banza atari abagabo bananiye abagore, banza atari n'abagore bananiye abagabo, ahubwo abantu barananiranye. None dore kumwe n'umushumba, turagira ngo yongere agire abantu inama uko abibona, kandi uko mu buzima bwa buri munsi tugenda tugwiza izindi experience, tubona n'ubundi buhamya. None tumuhaye ijambo, tubwire ibyo tubibona, ni iki kibitera, ni abantu bakora iki, itorero ryakwigisha kuhe muvuduko abantu kugira ngo izo mu minsi iri imbere nibura zitazakomeza gusenyuka nk'uko izo munsi ziri gusenyuka. Murakoze. Ngo divorce ni ikintu giteye ubwoba, kandi kiri ahantu hose, kiri mu bakristo, kiri mu bakozi b'Imana. Ngo ni ikintu kiri ahantu hose. Mukibaza mutese ni itorero ryigisha nabi, intege nkeya, ese ni abagore bananiye abagabo, ni abagabo bananiye abagore, Shitani washyizemo imbaraga? Hagati aho ngaho icyo mbibonaho ngewe, ubundi abantu babana bakundanye bumva ko bagiye kubana ubuziraherezo, ariko iyo amaze kugera mu ngo Satani arabegera. Satani yabegeye rero bakawurwaho Satani ntibasenge, cyangwa se umwe muri bo akajya mu mbaraga nkeya, niho bitangira abantu bagira imbaraga nkeya, ugasanga hajemo ibishuko, ugasanga niba abantu barashakanye, wenda umugabo ashaka ko yashatse umugore nta mafaranga bafite, umugabo yamara kugira ifaranga ryinshi akavuga ati uyu mugore ntabwo tukiberanye. Umugore nawe igihe aba yashatse umugabo bakennye, umugore nta kazi agira, yamara kukabona akavuga ati njyewe uriya mugabo ntabwo tukiberanye, ubwo agatangira gushaka divorce. Mu by'ukuri ubona ko ni imbaraga za Satani zirimo gutuma ibintu bibaho. Ntabwo ari uko abantu baba batari barakundanye, ahubwo ubona ko ni imbaraga za Satani. Ni ahantu Satani arimo gusaturira mu muryango, akinjira, yamara kwinjira abantu bakamuha urwaho, bamuha urwaho, ukumva ngo divorce yabaye, ukumva ngo umugore yatandukanye n'umugabo bamaranye ukwezi, bamaze amezi 2, bamaze imyaka 5 se. Noneho aha ni ikindi kintu cya business kiriho cya divorce. Uyu mukobwa akajya gushaka umugabo kubera ko yamubonyeho imitungo, akamushaka atari uko amukunze. Yamara kubona imitungo akavuga ati njyewe afite ama etage 2, ndetse ko bishinga abadepite ubatoye itegeko ngo bazajya bagabana amazi imyaka 5. Akaba ati ngiye kwimana njyame y'imyaka 5, n'ubundi ya myaka 5 ntabwo iriya etage nabanyubatse, ntabwo zira modoka n'abanzifite. Yarangiye imyaka 5 yashaka akavuga ati ngiye umugabo wanjye ntabwo tugimushaka, ndashaka divorce. Bakugira ngo bagabane bya bintu.
ibyo byose rero ni amayeri ya satani agenda ashyira mu bantu, uko abantu bakunda iby'isi, uko ijambo rituvuga ngo mu minsi y'imperuka abantu bazaba bikunda badakunda n'ababo. N'ibyo byose rero ni irari ry'iby'isi, kandi abantu iyo bamenya ko iby'isi tufite n'igihe gitoya, ntabwo bagombye gukurwa n'iryo rari ry'isi ngo bajye gushaka amadivorce, uko usanga niyo agiye bamuha divorce ashaka undi, ugasanga nawe yaraniranywe, kubera ko n'ubundi ingeso nyine aba ari ya ngeso nyine, satani akomeza agakurikirana ya ngeso. Kandi satani nta kindi kintu aba ashaka kugira ngo akore, aba ashaka kugira ngo amwaze cyane nk'abakirisitu, kugira ngo abamwaze avuga ati babandi ngo barasenga asebye n'umurimo w'Imana, na wa murimo bakoze hirya no hino, bavuga ubutumwa bakoze bitagaciro. Nizo mbaraga satani akoresha kugira ngo abantu acemo abantu ibice bagire divorce. Muri make ndumva ari ibyo ngibyo. Ndumva hano turi kumwe n'umudamu mwiza, nawe usobanukiwe n'ibintu, arakuze nawe, numva twamuha ijambo nawe akatubwira ukuntu abyumva. Pastor Uwumuhoza urakoze. Ahubwo tutaramugeraho, hari uruhare rw'abantu bashaka imitungo bakayishakira mu buryo ashobora gupanga by'igihe kirekire, uvuga ati ngiye kuba imyaka 5 ubundi nzamukure iri etaje, kuko mu myaka 5 n'ubundi nta kazi nakora ngo mbe nubatse etaje. Hari n'uburyo bwa satani ateza imyumvire mu bantu itandukanye, na cya cyubahiro uko Imana igenda izamura abantu, cyangwa uko bakorera amafaranga n'imishahara, buri wese umwe muri bo akaba abona ko adakwiranye n'undi. Noneho tugarutse ku rubyiruko, tutaramugeraho, urubyiruko itorero buriya rikora iki? Abigishwa, abapasiteri cyangwa abashumba bashumbye urubyiruko, ni ibihe tangiriro ry'ubuzima n'izihe mugoroba baha bagiye kubakiraho ingo zo muri iki gihe, kuko biteye ubwoba, kugira ngo nibura zizabashe kurama. Ntekereza ko iyo hagiye kubaho ikintu cyo kugira ngo abantu babane, babanza kubigisha. Numva ko zayigisha bazigira ndende, bakazigira abantu bakiga igihe kirekire, kugira ngo babashe kubasobanurira neza umuntu ugiye kubaka urugo. Ese urugo ni ikintu ki? Urugo ni iki? Noneho umuntu akagenda akanasobanukirwa, kuko kenshi na kenshi ubona abantu bahura igihe gitoya, bagahura amezi 2-3, kumva ngo barashaka ko baberekana kugira ngo babane, ugasanga ni rwa rukundo rwagurumanye nka ya mashara. Urukundo rw'umwana nk'amashara rero ruzima vuba vuba, ariko urukundo rushyigikiwe rumeze nk'igishyitsi bavumbikaga kera, cyamaraga umuriro wamaraga ashobora kumara nk'iminsi 5, igishyitsi cyaka wa muriro. Igishyitsi byongeranya n'urukundo, abantu bakundana basobanukiwe, bamaze igihe, umwe akiga ku wundi, akajya yo gutekerezanyaho, atari ngo nabonye umukobwa w'inzobe, umukobwa ngo nabonye umuhungu mwiza hariya ufite amafovero n'iki byose, mwerekanye ngo mbite kumukurikira, bakabanza bakabiganiraho kandi bagasenga Imana, bakabanza no gusenga Imana, uko buriya satani ategera ahantu ibyiza biri, aho ibyiza biri no satani nawe ajya kugira ngo ajye kubizambya. Ubwo rero urubyiruko nabwira ngo mubanze mukundane, kandi wese atekereje kuri mugenzi we, mubanze musenga Imana. Nyuma gusenga Imana, Imana nayo izabaha n'igisubizo. Ndumva mu by'ukuri abashumba kwiga batanga inyigisho cyane ku bantu bagiye gusezerana, bakabaha inyigisho, bakabereka iby'urugo, ingorane ziba mu rugo, uko hari umuntu ujya gushinga urugo akumva ko agiye muri paradizo, hamenye ko ari urundi rugamba rushya agiye kwirwanya. Umuhungu amutamikaga akabombo cyangwa se agakeke kazahora kamutamika, akumva ko ya mavuta yisigaga 25 nagera ku mugabo azakomeza kuyisiga. Yaje yamukubita gikotori ya 800, agatajya bati burya bwose ni uko bimeze. Namenye ko ubuzima bwose bushoboka. Ubwo rero cyase umuhungu nakabati ndarongura umukobwa ko yakiho barakize, bazaduha ku mitungo yabo. Yamara kuhagera iwabo yatize nyamituga w'umukobwa akayibura, ugasanga batangiye gucyocorana, umwe ajya kuzana ikindi kiwanyu, undi ajya kuzana ikindi kiwanyu, byandi yarararikiye yabibura, ugasanga ati dukore divorce nishakira undi. Imba mbyumvise neza, ntoyemo ibintu bitatu. Abantu bagomba kubanza gutekereza ku mushinga w'urugo bagiye kuba. Kabiri, bakikuramo ku rugo ngo ari ijuru rito, nubwo ntabihakana ko
Imana ibahaye umugisha bakibanira neza ubona ari ijuru rito, ariko bagashyiraho atansiyo ko rishobora kuba ari n'ishuri ryo ribanziriza kujya mu ijuru, uko uba ugiye gutangira ubundi buzima utamenyereye kandi uba ugiye kubana n'umuntu mutamenyeranye. Iyo ugeze rero warimajiniye ko ugiye mu ijuru rito ugasanga ni ishuri ahubwo ry'ubuzima butegura ijuru, sibyo bihita bikubana ikibazo. None ubwo bagomba kumenya icyo kintu. Kabiri, bagomba no gukundana, sibyo, kuko niyo mwanyurana mu buzima bugoye ariko mukundana, ngira ngo biri mu bintu bifasha, kuko Bibiliya yarambwiye ngo urukundo rwihanganira byose, rwihanganira ibintu byinshi. Iyo mukundanye rero nabyo birashoboka. Naje mu rukundo nta kidashoboka. Umuntu mukundana mwasangira ubusa, mwasangira umushogoro, mwasangira ibijumba kandi mukanyurwa. Ariko iyo ataje mu rukundo nyine umuntu yakunze ibintu ni hahandi nyine iyo bibuze yigendera. Icya gatatu, abantu birinde kureba ku bintu nibishakwa, ushobora no kubirebaho wamara kugerayo bigashira bikagenda, ariko ushobora gushaka umuntu mureshya cyangwa udashingiye ku bintu, Imana ikabihera umugisha mukarutana ba bandi bifuzaga mu buzima. Ndakeka byiza cyane nkatwe b'abakirisitu hariho no kuyoborwa n'ijwi ry'Imana, ariko ritanakwiyoboye izo ngingo eshatu ndumva zagufasha. Reka tumwakire n'ubwa mbere hari abantu bamubonye, abibwire anakomereze ko uwo mujyo turimo, kuko ni mukuru, afite experience, akora umurimo w'Imana, avuga ubutumwa ahantu hose hatandukanye, hari ibyo agenda ahura nabyo, kandi kuko ari n'umudamu afite amakuru, hari ingo zijya zisenyuka zitagagombye gusenyuka. Ni icyo abantu bakora kugira ngo birinde iyi nabyita nka kanseri. Ibintu byo gusenyuka kw'ingo bimaze gufata urundi rwego, bimaze kuba ibyorezo, ntiwatinya no kubigereranya n'icyorezo cya kanseri imunga ingo. Yego, murakoze. Amazina ni Nyansengiyumva Claudine, nabibwenda umudamu mfite umutware, Imana ibaho umugisha. Ikintu kijyanye n'iyi divorce, pastor yavuze ku bintu bijyanye n'amafaranga, ibintu bijyanye n'urukundo no kwigisha. Njye ndatekereza ntabwo ari uko abashumba batigisha, ntabwo ari uko abashumba batigisha, murigisha n'amateraniro y'abadamu tuyageramo, burya tukigisha, turigisha, buri inyigisho zijya zitambuka, ziratambuka rwose. Iyo nitugera ku nyigisho ntabwo ari uko abantu batigisha, ahubwo abantu iyo babyumva babyumva uti, nicyo kintu cyo kureba. Hanyuma ngenda garuka inyuma gatoya, niba ndashaka guhera ku kintu cyitwa urukundo n'imibanire, abantu bakwiriye mbere y'uko bakundana bakwiye kubwizanya ukuri. Abantu bahisha ukuri, abantu bahisanya ukuri. Uri kujya gusanga ukujya gutereta umukobwa kubera ko we afite inyungu yumva yikenereye urugo, agahisha ko ari umufiyemeri. Uyu nawe yajya gutereta, nawe agatereta avuga ko ari umusore kandi ari umuhungu, ni umuhungu umusore. Hanyuma uyu muntu niba atari kuvugisha ukuri, uyu mukobwa ngo abwize ukuri uyu muhungu, kuko ni umuhungu umusore, mbwa ati nge nubwo nshatse njyewe ndi umufiyemeri, muhana ubuhamya. Uyu muhungu nawe akwiye kuvuga ko atari umusore, ni umusore muhungu, namubwiza ukuri, namubwira ati burya rero nanjye byambayeho meze uko, ariko ndifuza ko wenda twakubaka urukundo. Hanyuma ikindi kintu abantu batakiganiraho cyangwa batajya bitaho, mbona batajya bakitaho, ubundi biragoye kubana muri babiri mutarareranywe. Umwe ntagaze imico y'undi, mugomba kubanza mukigana. Hanyuma uyu muhungu yavukiye mu muryango ni uw'abasinzi, ni uw'abasambanyi, kandi uyu muryango awuvukiyemo wenda asanze nyina atariho, ari kurerwa na mukasi, avukiye mu buzima, akuriye mu buzima bamureba ikijisho, akuriye mu buzima bateka ntibamugaburire, byanga bikunda akuriye mu buzima atari bwige. Uwo mwana ukuriye muri ubwo buzima ntabwo ari buhabe, ari buze kuva mu rugo ajye kuzerera. Hanyuma rero araje murakubitanya, nawe umukubitanya ari mayibobo imwe, nawe uje uri mayirine, wagiye mu kazi ko mu rugo urasambana, ukora ibizira, nawe hari izindi nzira. Uyu mukobwa nawe aje nawe avuka mu muryango w'abanywatabi, avutse mu muryango ugize gute w'abantu bakennye.
hanyuma ubu buzima bose bahuriyemo bombi ntawize nta n'uwigeze avukira mu mafaranga ngo anayaryeho niba anayahasanze. Bombi bahuriye mu buzima bw'imikakaro, umwe ari inzererezi y'umuhungu undi ari iy'umukobwa. Cyakora bagiriwe ubuntu, ubwo turavuga ku byiciro bibiri, bagiriwe ubuntu wenda bahuriye mu rusengero. Ariko twongeraho aka kantu, ntibarezwe ako niko nshaka ko tunatindaho. Abantu ntibarezwe, n'amafaranga ntayo babonye, noneho bageretseho ubwo buzima. Ubwo ngubwo uwavukiye mu muryango w'ubusinzi aracyasinda se, uyu uvukiye mu muryango w'abakene umukene aho ngaho cyane agiye gusambana. Ubwo urumva niba nimba yaranacomaga aracyabikomeye. ubwo ngubwo turi mu ishusho y'umubiri hanze, tari mu rusengero. Bagiye guhura noneho, ubwo ntabwo twagiye mu rusengero, turaza kuza mu rusengero. Bagiye guhuza za ngeso, ntawe ubwije undi ukuri. Bwati gewe rero buriya n'ubwo ubona bimeze gutya na gutya, ngewe aha nahagera navuga ngo bagabanye ubwiyemeza imbere y'igihe, babwizanye ukuri. Yego buriya babwizanye ukuri, wikwemera ibintu bitari iwanyu. Ku iwacu twebwe ngo twabayeho gutya, tugenza gutya, bigenda uku. Kandi uri kwibekera, nta n'amata nta n'inka mwigeze n'ihene nayo. Uyu mukobwa ugiye kwemerera ko iwanyu mufite umunani, mufite urutoki, umukobwa ko mugiye kubyara nakubwira ati none ndashaka kujya iwacu, none ugiye no kumubwira ko nta babyeyi kubera ko siko yakwanze, ko mukasa atakureze neza, baracyariho. Ariko ni umubwije ukuri kubera ko ubishe bagihari, uvuze kuri imfubyi. Yego, niba ubishe bariho ukaba utabwije uwo mugiye kubana ari we muzapfana, byanze bikunze umwe muri mwe azashyingura undi imbere. Mubwiza ukuri hakiri kare, hanyuma akwange. Ariko wamubwije iki? Kuko nimugera mu rugo n'akantu kaba nta kintu azagushinza. Kuko uzavuga ati wanzanye unzi. Uyu munsi wa none imbogamizi zihari nuko nta kuri bafite, kubera ko byanga bikunda baramutse bahageze ako kantu kakaba barabwizanye ukuri, buri wese agira ukuntu yitwara kundi. Hari ahantu agera akavuga ataha. Hanyuma rero aho ni hanze duhuje wa mukobwa n'umuhungu, turabahuje rero. Umwe ni umunyatabi, undi rero ubwo ni maraya, amenyereye kujya kuzunguza Nyabugogo. Hanyuma rero ubwo yagweye itabi yaryujuje, hanyuma agiye Nyabugogo. Uyu muhungu amenyereye kujya mu nzu iwe muri geto saa 6 y'ijoro. Uyu muzungu zaya ari bugiye Nyabugogo aze saa 4 y'ijoro. Abo bantu kuza guhuza ibyo bintu numva biri buhure. Biraza gusaba ko rero hagati aho biraza gusaba ko umwe abererekera undi, umwe najya hejuru undi ajya hasi. Yego, ubwo twagiye mu isi yo hanze. Ubwo ngubwo ikibazo kiriho rero muri iyi si ni ukuvuga ngo guca bugufi abantu no koroherana kubw'amategeko ni iki byaranze. Ariko ubundi muri rusange bakagombye kwigana imico kandi bakabwizanya iki? Ukuri. Kuko kwa kuri niko kuzabarengera mu gihe satani wavugaga yinjiye. Igihe satani yinjiye, buri wese ahita amenya uko arwana. Kabata ariko satani nubwo iguteye, yene nakwibwiye uranzi, wanzanye unzi. Uko kugiye kundakara. None se ko wanzanye unzi, satani niyo igiye kugira aho yinjira ntago ihabona. Ariko ubu satani iri kwinjira, iri kuza yinjirira no ku kinyoma. Niyo mpamvu ingo ziri gusenyuka. Aho ngaho rero bantu bari gukundana, urubyiruko bagerageze babwizanye ukuri. Wiza kwemerera umuntu inzu udahari, kandi ejo uzamujyane mu gihodi nakubwira ati meze gutyo umwirukana iwabo. Abantu babwizanye ukuri, hanyuma Imana ibashyigikire. Twagarutse mu nzu y'Imana mu rusengero, divorce ziri hose. Twagarutse mu rusengero, ikibazo kiri muri divorce yo mu rusengero wakwibaza ngo habaye iki? Navuze ngo abapasiteri barigisha impuguro, turazitanga bavuga butumwa bacamo, Imana yatumye bacamo, hagize ujye Imana itumye barabikora. Ahubwo ikibazo kiri mu rusengero si uko umugabo ari mubi, si nuko umugore ari mubi. Yego, hari ibintu na kwa kuri kuraza kugaruka. Abantu bari kujya none kujya gusezerana bakabwira ngo dukoze ubukwe, ako nanone nta kuri. Ubwo se niba dugiye gushyingiranywa ufite umwana hanze utarantangariza none nagashyingirwa? Yego, nibyo rero narindiho mvugaho, avuga ku bantu b'Imana barimo basenga, barimo bumvishije inyigisho. Buriya umuntu wo mu rusengero we niza no kumuhana izamuhora byinshi. Cyambere umuntu wo mu rusengero kudivorusa yarasomewe ijambo ry'Imana,
azabihorwa, azabibazwa, azabazwa uru rugo, azabazwa uyu mugore, umugabo abazwa umugore we, umugore abazwa umugabo we, azabazwa aba bana. Ikintu kiriho rero ni ukuvuga ngo gusenga no kwita ku muryango ni ibintu bibiri bigomba kujyana. Hanyuma rero ikibazo kiriho kwihangana, nabwira abantu bari urubyiruko bari kujya gushaka n'abo ziri kunanira bakizirimo ariko bazibayemo batazirimo, nabwira ngo nibongere basenge ariko banihangana. Maze iminsi mbwira abantu, nigisha ndi kubwira abantu, ntabwo abadayimoni bose bakurwaho no gusenga. Hari abakurwaho no gusenga, ariko noneho hari n'abafatirwa umwanzuro, kuko ntabwo umudayimoni w'inzara nutamwicisha ibiryo ntabwo azapfa. Umudayimoni wo kwambara ubusa nutiyambika ntabwo umudayimoni azapfa. Hanyuma rero n'umudayimoni wo gusenya urugo wa divorce, nutambara imbaraga ngo wihangane, uwo mudayimoni ntazapfa. Uzasenga ariko urategekwa no kwihangana, ukarugumamo, ukavugana na dayimoni ukavuga ati sinduvamo n'urwanjye. Ahanini n'abantu ingo ziri gusenyuka ziri mu barokore ni ukuri, ahanini ziri gusenyurwa nuko imbaraga z'umutima zashize. Nibongere basubire ku rufatiro basenge, bongere bagwize imbaraga, bongere bige kwihangana icyo ari cyo, bongere bibuke ko hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Ndimo ndabwira abantu ntago hatsinda umuntu utarwanya, nibarwana intambara nziza kandi Imana izabibafashamo. Murakoze. Nimba mbyumvise neza, hari abantu abadayimoni bagabaho ibitero, sibyo? N'ubundi babyumva kimwe, ariko umugabo bakamuha impamvu n'umugore bakamuha impamvu, bakaba n'abigisha bakabaha n'amasomo. Umugore akumva ni ngombwa ko agomba guta urwo rugo, ariko anazi neza ko urwo yahawe n'Imana, n'umugabo akaba yumva yaruta kandi abizi neza ko urwo yahawe n'Imana. Abo badayimoni nibo basabwa kugira ngo abantu bagwize imbaraga z'umutima, bagume aho Imana yabahaye, bagumane gakondo yabo y'urugo Imana yagize gute yabahaye. Tujya tuganiriza ingo nyinshi, iyo ugeze mu ngo ahanini ngewe iyo mbaganiriza impande zombi, ni ukuvuga ngo hari igihe uganiriza umugabo akakubwira ati ngewe umugore wanjye simwanga, none se kuki ibi bimeze gutya, ati ngewe ibi bintu bigenze gutya na gutya. Wabaza umugore akavuga ati umugabo wanjye nanjye simwanga. Hanyuma iyo uganirije impande zombi uza gusanga kwihanganirana, hanyuma biraza kuza kugaruka muri ya karande yo kutigana batariganye. Umushumba yabivuzeho, pastor yavuze ngo nibabanze bakundane bigane, bamara igihe babanze bigane mbere yuko babana. Ubanza umenye uwo ndiwe, mvukahe, nibiki byankomerekeje, ese urishuwa neza kwihanganira ibyo bikomeregetse byanjye kunyakira. Ngewe birasaba ko bibwirana, hanyuma buri wese akumva niba ibikomere byo azashobora kubyakira. Niwumva utabishoboye bivemo hakiri ko kugira ngo uzadivorce. Rero ni ukuvuga ngo ugarutse no mu rusengero hino bari kuzira ko batigeze bigana. Wakabaye umuzi neza, wakwihanganiye ukwari, ukihanganira ukwari. Rero Imana y'amahoro idufashe, kuko niba ngewe umutware wanjye wenda mbizi neza ko yakuze agakurana kwa mukase ari uko ari imivuduko akaba no mu kiraro no mu biti uwo muntu nta gimufasha afite, nta kintu wamuramiza uretse kumwihanganira kandi ugashaka ibintu byinshi nuko umwihanganira izo nguma yagize, kuko niba arakaye byanga biko biba yaranyuze mu bintu bikomeye azajya babara buri mwanya. Uwo muntu niyo uvuza akajambo kamwe ahita akubwira ati ako kantu si keza, ukumva babajwe n'ibintu uvuze kandi si binarenze, ariko ubuzima yanyuzemo nibwo bwabaye bunini muri we, bituma n'akantu kose kabaye yumva karemereye. Mu by'ukuri rero birakwiye ko abantu bigana, buri wese akamenya imico y'undi. Hanyuma iyo mbivuze gutyo mpita kumbwira ba bantu basenga, nibafata ibihe byo gusenga, basenye izo karande, amenye kuzirwanya, ari mu mubiri anazirwanye anasenga. Umenye uyu mugabo avuka he, ese barangwa n'ibiki, umenye ngo nuko ameze nyine, umenye uko umwirinda, hanyuma ubundi unasenge. Ndumva nta kindi kintu nabafasha, nizo nama nabagira. Urakoze cyane. Dusoza hari ikibazo unyinjije ngiye kubaza pasiteri, none buriya kwagiye abantu baba babanye nabi bagatandukana, ubu ari ukureka abantu bagatandukana no kuba abantu bagwiza imbaraga bakanasenga
bagahangana n'ibintu bibatera gutandukana dukurikije ingaruka bibyara muri sosiyete, igihugu no mu itorero. Ni iyihe nama twagira abantu nibura yatuma ibyari gusenyuka byinshi byubakika itorero n'igihugu tukabyungukira? urakoze. urumva birumvikana, iyo turi mu isi tuba dufashe igihe mu ntambara. Vuga ngo muri njye bivuze ngo ntago wavuga ngo warwanye urugamba kandi utararurwanya. Iyo warwanye urugamba ukanesha nibwo witwa intwari. Numva rero ikintu cyitwa kwihangana, ugashinyiriza, ukagwiza imbaraga z'umwuka ndetse n'iz'umubiri, ukihangana ibyo byose, kuko buri gisubizo ntago ari ukugenda. Iyo wagiye burya uba watsinzwe, ariko iyo ukomeje ukarwana ukavansa, Imana igutabarira aho kubwo urugamba aho urimo kurwanira. Ariko niba wagiye ntabwo Imana izagusanga aho wagiye, kuko uzahura n'ubundi uzagenda ujye gushaka undi, nushaka undi nanone nawe usanga nawe hari afite ikibazo. Ishuri rya kabiri nawe wongera ugende. Ariko icyaha kiza nuko washinyiriza ugahama hamwe, ugahamagara Uwiteka Imana yacu, Imana itabura uko ibigenza, ikagira uko ibigenza, ikarwubaka. Kuko buri hari igihe aba ari n'ishuri Imana iba yaguhaye, rigira igihe yaguha ishuri waba utararangiza ukajya gute ukaba uvuyemo. Iyo umuntu acikije ishuri ntabwo abona diporome, ariko iyo wize ukarangiza ubona diporome, kandi ya diporome ukazashakisha akazi ikazakugeza ku bindi bintu. N'urugo rero ni uko nguko, iyo yihanganiye urugo ugashinyiriza, Imana iragutabara kandi ikazakubakira urugo rwiza, kandi ukazabasha no kubona ubwami bwo mu ijuru, kuko wagize gute, ko wihanganye. Ni ibyo ngibyo. Imana ibahe umugisha rero kubw'inyunganizi nziza muhaye abantu badukurikiranye. Iyo wihanganye byanze bikunze uranesha, kandi Imana ikagutabara. hanyuma tutarasoza nari ndimo mbwira abantu ngo nibihanganira ubuhamya, hanyuma bubaremera ibihamya. Nibashaka ukuntu Imana yabaremera ubuhamya buzabazanira ibihamya byiza. Ako kantu nanjye niko ungaruye mu kintu nendaga kuvuga, kuko dufite abantu benshi bageze ku rwego benda kubivamo, ariko barihangana. Ubu bari mu bantu bari kubaka sosiyete n'ingo z'iki gihe, kuko aho bari bacogoreye biminjiriyemo agafu, ubu bari gufashisha abantu ibyatumye bakomera bakaguma mu ngo zabo. Ubu ni abantu b'intanga rugero. Imana iduhanga. Murakoze. Yego.